Igitondo cyiza kuri wowe wakoze subscribe nawe utarakora subscribe. Iki ni cyo ngo tujye tubona mu biganiro byiza bigiye bitandukanye. Aka kanya tuvugana ni inkuru mbi, ni inkuru ije mu masaha 2 yatambutse, ivuga ko murumuna wa Mitsutsu wari umaze igihe arwariye mu bitaro ko amaze kwitaba Imana. Mitsutsu, nk'uko bigaragara kuri Instagram ye, yanditse ubutumwa bubabaje avuga ko murumuna we yitabye Imana, ndetse ko nubwo yitabye Imana atari ikirwari, anashimira ndetse n'abantu babanye nawe muri ibi bihe bitoroshye. Uri kubona ko Mitsutsu yaramaze imyaka igera muri 2 atabaza avuga ati: "Ndaremerewe, ndwaje murumuna wanjye, mumbabarire mumbe hafi, ndetse ndabakeneye cyane. Nibwo ubu nkeneye kumenya ngo inshuti zanjye ni izihe, nkeneye kumenya ngo ninde turi kumwe muri ubu buzima, cyangwa se ninde wanyeretse urukundo." Ejo bundi Mitsutsu mwarabibonye yashyize hanze imitungo ye, harimo moto, harimo YouTube channel ye, kugira ngo abashe kuba yafasha umuvandimwe we ngo arebe ko yagaruka. Gusa nk'uko mubibona kuri Instagram ye, yamaze gutangaza ko murumuna we atakiri muri ubu buzima. Muri ubu buzima niko bigenda, uyu munsi ushobora kuba uri muzima, ejo ukaba wapfuye cyangwa se ukagira ibyago. Ubuzima ni ups and down, ushobora kuba umeze neza uyu munsi, ejo bundi ukaba uri mu bibazo, ariko nta kundi uba wabigenza, ni ugukomeza tukabyakira, ukizera ko byose bibaho kandi byose bishoboka. Ejo bundi Mitsutsu yari yatangaje ati: "Ese ningaruka muzamfasha, cyangwa se ningaruka muzongera munyakire?" Asaba uwo bita Nyaxo ndetse na Killaman ko mu gihe yagarutse bazamuba hafi bakamufasha, akareba ko yakongera kugaruka muri sinema. Ni inkuru ibabaje, ni inkuru izindutse ivugwa, ariko Mitsutsu we arababaje. Iki ni cyo gihe ngo tumube hafi, tumutere inkunga, yaba iy'amasengesho, yaba iy'amafaranga, ku buryo nawe nubwo ari mu bihe bitoroshye, ariko umunsi yagarutse mu ruganda rwa sinema agaruke afite imbaraga, afite courage zo gukora, zo kongera guha Abanyarwanda ibintu byiza. Mu buzima nta kundi byagenda, murumuna we Desire yitabye Imana, ariko ntabwo ubuzima buhagarara. Iki ni cyo gihe cyo kwerekana ibyo ashoboye, iki ni cyo gihe cyo kwerekana ko yari umuntu w'umugabo kandi ari umuntu w'intwari kuri Mitsutsu. Imana imwakire mu bayo, nta kundi twabigenza. Abari hafi ye mukomeze mumufashe kandi mumube hafi.